Ibyo aribyo byose, uri kwibaza impamvu ndi hano. Oya Liz, hano ni iwawe. Ariko nyine ndatunguwe kuba uri hano. Maria. Nari nje gusura Lina Maria. That surprises me even more. Ibyo ngibyo nabyo ubwabyo birantunguye cyane. Ntabwo muri inshuti? Uretse urimo uramutereta? Oya, ariko nyine rwose nibyo nabishakaga, ariko hari rwose yanyoherereje akabaruwa, ariko naje gusanga harimo n'akandi kari na Mariya muri envelope. Uwo musore hano arimo aranywa icupa, araribabaza, arimo aratwara ku muvuduko udasanzwe. Christian Dangote Kasama Dr Atoni arimo aratwara ku muvuduko udasanzwe, ariko agenda anywa. Birabujijwe kunywa, gutwara wasinze. Agonga umuntu, ndapfuye n'umujinya, aramwambara, aramwishe, agonze umuntu. Umusore ziramwakira. Uyu musore arazwi muri uyu mujyi, uyu musore aba mu nteko. Agonze umuntu, ni ukuvuga ngo birahita bimenyekana ahantu hose.